Nanjye yarabinkoraga narahingaga akayipakira ku igare akabijyana. Barawugira Beatrice ni umwe mu bagore batuye mu murenge wa Cyungo, akagari ka Nyambari ho mu karere ka Gicumbi. Barawugira imbere y'ibitangazamakuru bya Flash yavuze ko mu myaka ibiri ishize we n'umugabo we igihe bamaraga gusarura ibyo bejeje, umugabo yamucaga ruhinga nyuma maze akajya kugurisha imyaka yose babaga basaruye. Narahingaga akayipakira ku igare akabijyana, nakuza ngasanga yabijyanye nkayomba nawe. Nese tukajya no mu buyobozi, nagiye kwishusa mbona nishe no muri polisi nagiye kumuregamo. Baramukanga yarayemo kabiri mu munyururu. Iki kibazo Beatrice yahuye nacyo mu myaka ibiri ishize ngo ni ikibazo abagore bo mu murenge wa Cyungo bagihura nacyo kugeza magingo aya, aho abagabo babo babaca ruhinga nyuma bakajya kugurisha ibyo baba bejeje ngo ibintu biri guteza amakimbirane yo mu miryango adashira. Wahinga utwaka hakaza wa wagiye nko muri aka kazi ugasanga yatujyanye. Rero wajya kurega hacyariho covid ntabwo abantu duhura. Ubwo wagera mu rugo ugasanga yasinze yanyuwe. Wamubaza ubwo n'ubundi mugashwana kuko nashaka kujya kumurega. Icyo nasho mwatubera abavugizi bwose nk'abantu batesha umutwe abadamu nacyo mukagira icyo mwatumarira. Hari igihe uhinga warangiza guhinga muri kimwe nanagufashe, ntiwarangiza ugasanga byabyeze ugasanga niwe uri kwegura akajya kugurisha nagira ikintu aguha kandi ataragufashe. Nta n'igihumbi yakwihera. Ku ruhande rw'abagabo bagurisha imyaka nyamara abagore bashakanye nabo batabizi, abo badutungiraga agatoki byagoranaga ko bagira icyo batuvugisha, gusa abagabo bagenzi babo nabo bahamya ko ibi biriho cyane. Umugore yahinganye n'umugabo bamaze guhingana neza barangiza barasarura bashwanira akantu gatoya katagura n'igihumbi, noneho umugore arongera avuga ati iyi myaka irahareka njye kureba ukuntu nashakisha iyindi mibereho twongera he kuri bya bindi byacu twari dufite, asanga umugabo yabijyanye. Ku ruhande rw'ubuyobozi bw'akarere ka Gicumbi, Nzabone Emmanuel uyobora aka karere avuga ko ibi bibazo ari nabyo mbarutso y'amakimbirane yo mu miryango akunze kugaragara, gusa ibibazo nk'ibi iyo bamenya aho biri nk'ubuyobozi basanga iyo miryango maze bakayiganiriza. Nta mibare ifatika twahawe n'ubuyobozi igaragaza ingo zihura n'iki kibazo iyo mbarutso y'amakimbirane, gusa muri uyu murenge wa Cyungo ngo abagore bagera kuri 21 nibo babashije kugana umurenge bavuga ko bahuye n'iki kibazo. Umuhoza Honore, Flash TV, mu murenge wa Cyungo ho mu karere ka Gicumbi mu majyaruguru y'u Rwanda.